Ndagusuhuje wowe tugiye kubana muri aka kanya. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu murongo tuguhaye ikaze. Ukande subscribe, ufungure inzogera kugira ngo tuzajye ucikwa n'ibyiza tubagezaho umunsi ku wundi. Nawe dusanzwe tubana turagusuhuje cyane kuko uri uw'agaciro gakomeye cyane. Nk'ibisanzwe rero uyu ni wa mwanya wacu mwiza wari wo kukugezaho ubusobanuro bw'amazina. Aka kanya rero tugiye gusubiza umwe mu bakunzi bacu batubajije ngo tuzamugezeho ubusobanuro bw'izina Button. Muri iyi video turaza kurebera hamwe inkomoko y'iri zina, turebe ubusobanuro bw'iri zina, turebe ibiranga abantu bitwa ba Button, ndetse turebe ibyo banga n'ibyo bakunda. Ibisanzwe nge tugiye kubana muri iki kiganiro. Ndi Mizero Felix. Wahawe ikaze. Izina Button rifite inkomoko mu gihugu cya Uganda, rikaba rikoreshwa cyane cyane mu Ruganda ndetse no muri Irish. Hari aho rero rifatwa nk'izina ry'abana b'abahungu, rikaba ryaratewe imbere n'abantu bafite amazina y'Abongereza nka Tony, maze rikavugururwa rikaba Button. Izina kandi rifite imiterere yihariye kuko rishobora kuba ryaraturutse ku izina ry'icyubahiro cyangwa iryo mu muryango. Button ni izina rikoreshwa cyane ku bana b'abahungu, gusa rishobora gukoreshwa nk'izina rihuje igitsina unisex bitewe n'umuco cyangwa imyemerere y'abantu. Ubwo rero bivuze ko rishobora guha umwana w'umuhungu cyangwa se umwana w'umukobwa. Dore rero ubusobanuro bwimbitse bw'iri zina. Button risobanura umuntu wuje ubwenge, ufite intego, wiyubashye kandi ushaka kugera ku bintu bikomeye mu buzima. Ni umuntu ukunda ubwisanzure, utajya yemera gushyirwaho igitutu. Rishobora no gusobanura nk'umurinzi w'ukuri cyangwa ufite ubutumwa bwihariye mu muryango. Dore rero imico ndetse n'imyitwarire y'abitwa ba Button. Dore rero ibimuranga. Akenshi ni umuntu ufite ibitekerezo byubaka, uzi gutekereza mbere yo kugira icyo akora, akunda kwigenga, ntavogerwa byoroshye, kandi afite umutima wo kuyobora abandi. Dore rero ibyo Button akunda. Agakunda ubwigenge, kuba ari wenyine agatekereza, gushyira ibintu ku murongo ndetse no kugira inshuti zizewe. Nubwo rero Button hari ibyo akunda, gusa hari n'ibyo yanga mu buzima. Yanga kubwirizwa ibyo akora, ubwumvikane buke, abantu bavuga byinshi badakora, ndetse no kubeshywa cyangwa guhendwa. Dore rero ibiranga umuntu witwa Button mu buzima busanzwe. Ni umuntu ushobora kuba umuyobozi mwiza, yaba mu kazi cyangwa mu muryango. Yihagararaho kandi ngo arangwa n'ukuri. Akunda ibintu bifite intego kandi ngo ntakunda ibintu bidafite icyo byamugezaho mu buzima bwe. Akunda kuba ahantu hatuje, nko mu bidukikije, nk'ahari ibiti, ibyatsi ndetse n'akayaga. Button rero gusoma no kwiga bihora ari ibintu bishya kuri we, kuko akunda kwagura ubumenyi. Akunda ubuhanzi n'ibikorwa by'ubugeni, nko gushushanya, kubyina cyangwa guhanga udushya. Button rero akunda ikiganiro cyimbitse, yishimira ibiganiro byoroheje. Iyo muri kuganira ngakunda kwinjira imbere mu mutima. Ni nuko rero dusoje, ari nako tugushimira cyane wowe twari kumwe. Ibisanzwe mwari kumwe nanjye Mizero Felix. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda. Imana ibarinde. Bye.